ariko mugabo uyu munsi bakira kugira ngo muhure muganire ubura ibitekerezo iki n'iki bisaba iki ego You can read this during transito. Taken. Wait, bro. Stella, meze neza? Jihadi ari guhobera nirari kubwira wambaye neza Jihadi bwa mbere barahuye cyane komite Johnson bora kuri entertainment Johnson cyangwa kibaza ikigali babies cyangwa bashinga bwa mbere na mbere ko mwagize itegeko cyo kugira ngo tugure iki gitaramo kandi ni ishyaka cyangwa se n'ibindi ni ibintu buri muntu wese ashaka kubatangira ariko ikibazo cyanyu mfite kano kanya cyakubaza muri abakobwa beza kandi ikimero usa neza useka neza ariko ukeneye n'amafaranga nk'uko ngo ubu ushobora kuba wenda gukene cyangwa se ashaka kugira ngo uzumve kuko iyo uvuze umuntu ni umukobwa mwiza cyangwa se agaragara neza ntabwo ugaragara ngo usohoke cyangwa se ntabwo uba muri tubanza ariko umugabo uyu munsi wakira kugira ngo umuhure muganire ubura ibitekerezo iki n'iki bisaba iki nta kintu usubiza rwose kristela kuri iki n'iki kuri umukobwa mwiza bisaba iki kandi niba Murakoze cyane ngo umugabo washaka azababona wowe nakusoye cyagihe wavuze ngo babies nakubwira ngo ni babies ntabwo ari babies wowe rero uracyabifata nka babies kandi ni babies ariko reka gusobanurire ariko nawe nasobanuriye bivuze ko ukiri nanone uracyabifata nka ariko mutuye jana tutari aba babies koko oya we n'amaso yawe ntabwo amaso ari ukwihera ntabwo ubona ko turi aba babies cyangwa se umudamu ntabwo bivuze kuba bebs umukobwa cyangwa se uba so bebs bisobanura yuko ari umukobwa cyangwa se igitsina gore kisobanukirwa kandi kiri powerful and proud
ndazo sikirangiye icyo kuzongera kutugeranya n'ababebe ababebe kigali rwose babies ntabwo turi ba babies turi ba babes So you can make this beautiful single. I'm taken. Oh, yeah.